twongeye kubasuhuza mwe bakunzi ba Rwanda News 24 tubashishikariza gukora subscription ndetse na comment ku biganiro byose tugiye tubagezaho ndetse n'amakuru abatandukanye abagezweho muri ako kanya. Ni kino none tugezeho tugiye kuganiraho muri aka kanya mu kiganiro uko biri kuri kamera turi kumwe n'abagabo babiri bampura iki ndetse na Kapone musanzwe mubamenyereye ariko nanone reka tubahe ikaze muri rusange. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Bo tuje rero mu kiganiro uko biri nkuko narimbabwiye tugiye kuganira ku ngingo muri rusange twahisemo ivuga kuri komite nyobozi nshya iyoboye igiye kuba iyoboye Congo gouvernement muri aka kanya. Ni gouvernement ntabwo ari komite. ni guverinoma. Murabizi rero ko umwaka ushize habaye amatora muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, byari ngombwa rero ko perezida watowe ashyiraho guverinoma nshya igizwe n'abantu 57 n'abantu 54 mu gihe bari 57 bakaba bagabanutseho batatu, ikaba igizwemo n'abagore 17 nk'uko byagiye bitangazwa bikagaragazwa. Niyo guverinoma rero tugiye kuganiraho muri aka kanya tukarebera hamwe ese ni iki gishya kirimo, n'izihe mpinduka zabayemo, ese ni uwuhe mwihariko dukurikije uko guverinoma icyo gihe yari imeze, ni iki gishya twakwitega muri rusange. Gusa igishya kirimo harimo kuba hiyongeremo abagore, umubare wari ugize guverinoma ukaba wagabanutse wari 54 ukaba babaye 54, ibyo byose turaza kurebera hamwe tumenye ngo ni igiki kibyihishe inyuma, ese kubera iki byahindutse, ni iki twakwitega. Imbere rero nk'uko twari tubibabwiye turi kumwe na Kapone ndetse na Claude, tuba bagiye kudufasha kurebera hamwe muri rusange kumenya iyi guverinoma itangiye imirimo icyo ihatse n'impamvu byayo nk'uko narimaze kubigarukaho. Dutangira nk'uko turi kumwe Claude Present. Nyuma yuko habaye amatora twarabonye ukuri yagenze, hajemo imvururu ariko birangira n'ubundi perezida Tshisekedi yongeye gutsinda, kuba yashyizeho guverinoma nshya agahindura umubare ukagabanuka akiyongeramo abagore benshi, muri rusange mu guhitamo urebeye nk'amaso y'umusesenguzi n'umunyamakuru ubona yaragendeye kuki kugira ngo akore izi mpinduka, nubwo tugaruka mu kanya kugira ngo unatubwire bamwe mu bahindutse ubundi tubone uko tuza kubisesenguramo muri rusange. Cya mbere ni guverinoma yamugoye cyane gushiraho, nubwo hari ikitwa Union Sacrée cyatsinze amatora, bakaba bafite no mu nteko ishinga amategeko abadepite benshi 430 nimba nibesha, ariko mu by'ukuri harimo uburyarya bwinshi bishoboka ko uko ayo mashaka yose ari muri Union Sacrée batavuga rumwe, kuko ni guverinoma yatinze kujyaho. Nimba yaratinze kujyaho nuko hararimo ibyo batumvikanaga hagati yabo. Urumva perezida amajwi majwi batangaje itariki 10 nibwo batangaje amajwi ntakuka yuwatsinze amatora, noneho ku itariki 20 z'ukwa mbere bararahira. Kuva ku itariki 20 z'ukwa mbere kugeza uyu munsi ku itariki 28 z'ukwa gatanu harimo amezi 4 n'iminsi 8. Amezi 4 n'iminsi 8 rero kugira ngo bashireho guverinoma kandi aribo bo majoritaire no mu nteko ishinga amategeko, urumva rero harimo ikibazo hagati yabo, bararyaryana ndetse nta nubwo bumvikana. Nicyo cyatumye i guverinoma itinda gushirwaho. Icyo ni cya mbere. Cya kabiri ni guverinoma itagaragaza ishusho y'abakongomani. Gute ni guverinoma itagaragaza ishusho y'abakongomani, ni guverinoma mu by'ukuri yo y'Kinshasa na biriya bice bituranye na Kinshasa, iriya za Shaba, za Mbujimayi, Katanga, iriya ruguru ni Mbujimayi mu by'ukuri abantu bo muri est batibonamo. Nta bantu barimo bo muri east se. Muri est harimo umuntu umwe nabonye Gisaru ni urimo na Julien Paluku. Na Julien Paluku nabo bantu babiri. Yego, Julien Paluku na Gisaru nibo bantu babiri muri guverinoma yose y'abantu 54 mu ntara ziba muri Congo.
makumyabiri n'esheshatu birumvikana ko buri ntara wenda ari kugira babiri babiri birumvikana ariko nujya kureba composition urasanga abantu benshi bari centre ahantu hamwe abantu benshi bari centre ahantu hamwe kuko nimba tuvuga mu burasirazuba burasirazuba tuvuza aba ministre babiri muri nani ebyiri muri mu ntara ebyiri kivuye amajyaruguru kwa Gilles Paluku na kivuye amajyepfo kwa Gisaro nibo bagaragayemo gusa urumva ni gouvernement itari representative gusa ni gouvernement yaje mu mbinduka yaje mu mpinduka ni gouvernement irimo abagore 30% bwa mbere mu mateka ya Congo igira aba ministre muri guverinoma hagaragaramo 30% ndetse ikabiyobowe n'umugore n'umugore Judith Suminu ikaba iyobowe n'umugore nicyo kintu cyagaragayemo ni guverinoma yagaragaje nanone amakosa ya guverinoma yashize amakosa ya leta yabanjirije ingiyi ni gouvernement yagaragaje wa makosa yabo ni intege nke zabo kuko nujya kureba muri le ministère clé muri le ministère clé urasanga babandi bari barimo benshi ni bakirimo ni bakirimo duhere mu mutekano ku mutekano tuye duhere ministre w'ingabo bamuhinduye bakuye Jean-Pierre Bemba ibyo bigaragaza ko choix ya Tshisekedi ntabwo yari iyo ku mwanya wa ministre w'ingabo ministre w'intebe wungirije akaba na ministre w'ingabo kuko iyo iba ari choix nziza n'ubundi yari kugaruka kuko icyo bari bamuhamagariye gukora ntacyo yashoboye gukora muri guverinoma y'ubushize Tshisekedi yatekereje ko uyu Jean-Pierre Bemba kubera ko yabaye inyeshyamba akaba yaranarezwe nubwo yafunguwe yararezwe ibyaha byo mu ntambara ubwicanyi niki yarazi ko azamufasha guhangana na M23 ariko byaje kugaragara ubwo Jean-Pierre Bemba amaze kuza ibintu byasubira udubi ayo na icyo bigaragaza kwanza amakosa muri yarahari muri guverinoma shize mu bubanye n'amahanga Lutundula yavuyeho Christophe Lutundula nabyo bigaragaje ko hararimo intege nke shwaye ntabwo yariyo n'icyo gihe kuko erega n'impamvu intambara itinze kuva 2022 kugeza ubu ngubu 2022 tukageza 2024 harimo imyaka hafi ibiri igiye kugera arabura amezi ukwezi kumwe imyaka ibiri igere y'intambara ni ukuvuga iyo haba harimo umuntu ushinzwe diplomasi umuministre w'ububanyi n'amahanga uri foro ikibazo cyakagombye kuba cyarakemutse urumva nawe out nawe out rero urumva hajemo amasura mashya mu za ministere ziri clé zingenzi ego bo none se kapone amaze kuvuga ko ngo kuba Jean-Pierre Bemba bashobora kuba musimbuje hari amakosa yagaragaye Christophe Lutundula kumusimbuza nawe nuko ariko Jean-Pierre Bemba wibuke bamugarura yari umuntu wari warafunzwe bongera kuza babita bamuha ministere y'ingabo urabyibuka neza ko icyo gihe M23 yari imaze gufata ibice byinshi muri Congo bavuga bati uyu ushobora kuba ari umuvuno ni n'ikintu bamushimiye cyane bavuga bati perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ashobora kuba none hagize ubwenge kubazanye Jean-Pierre Bemba umuntu w'indwanyi wari ufite igisirikare cyayoboye umenyereye ibintu by'urugamba bavuga ati ibyo ari byo byose ashobora kuba agiye gukubita inshuro M23 kandi koko nyuma amaze kuza hajeho zino ngabo zigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba nubwo baje kuzanga zikagenda aribwo haze Sadeke haza abacanshuro intwaro barongera baragura M23 isubira inyuma nubwo yongeye igagaruka wowe koko urabona Jean-Pierre Bemba tubaye ariwe tumushyizeho umwotso kuri iyi ngingo ubona nta kintu yakoze Jean-Pierre Bemba yarakoze cyane ahubwo ababona ko ntacyo yakoze nabarebera mu ishusho navuga ko bari bazi M23 mbere
M23 yarahinduye ku bijyanye n'imikorere ihindura imbaraga mu buryo bwa politiki na gisirikare. Jean-Pierre Bemba yaje mu bihe bibi igihe ntuzari amaze kuyoboka uyu bita Corneille Nanga. Corneille Nanga yari amaze kuyoboka ayoboye AFC iriya mitwe yose irwanya ubutegetsi yishyize hamwe ikoze koalisiyo. Ni ukuvuga ngo hariho koalisiyo ebyiri nk'uko muri gere ya mbere y'isi na gere ya kabiri y'isi habayemo koalisiyo amatsinda yihuriro nanga harimo amatsinda atandukanye. Ni ukuvuga ngo hari itsinda rya Kisekedi rigizwe na Wazalendo ifatanyije na FDL na Wagner na Sadek n'abandi bameze gutyo. Akaza n'irindi tsinda rya AFC rigizwe na 23 n'irya mitwe yindi irwanya ntuza irwanya za Wazalendo ukongera no makanika wepfo mu majyepfo. Aho bose n'indi koalisiyo yindi ku ruhande iri ukwayo yajiriho ije kurwanya nde ije kurwanya FARDC n'abafatanyije. Ikindi noneho baguze ibikoresho byinshi bananirwa kubikoresha ahubwo biba nk'abaje kwihera umusada M23 aba ari byo ibarashisha. Kisekedi nuza Jean Pierre Bemba ayoboye MLC yaje muri ibyo bihe bibi rero. Ikindi tutakwirengagiza nanone ni uko n'irishyirwaho ry'abaminisitiri Jean Pierre Bemba atakaje umwanya kubera ko hari utuntu tubiri na Radio Kapi yigeze kudutangaza twuko gushyiraho iyi guverinema igizwe n'abantu 55 twakomeje kuvuga 54 ariko twibagirwa ko na Perezida wa Repubulika aba ari parmi abaribo niyo mpamvu ayisaba 55. Ni ukuvuga ngo rero iyi guverinema igizwe na famiye ebyiri Radio Kapi yanabitangaje igizwe na famiye ya Kisekedi na famiye ya Suminwa. Famiye ya Kisekedi cyangwa iyo tuvuze famiye ya Kisekedi ntabwo ari bavukana gusa n'abavuka muri ako gace n'abamufashije mu ishyaka rye ubwo biyamamazaga. Uri kugaragara cyane muri iyo duo ni uwari ukuriye kampanye elektorale kampanye perezidansiyeri elektorale ya Kisekedi muri desambure 2023 yitwa Jacqueline Shababi. Uyahoze niwe wari diregiteri w'iyo kampeni Shabani niwe wagizwe premier vice ministre charge de l'interieur agiye kuyobora imitegekere yazanyemo abantu be benshi akongerezwa n'undi wazanyemo benshi witwa Acacia Bandubula wagizwe ministre ushinzwe ibijyanye n'ubutaka. Abo ni abantu babiri uyu nguyu wa kabiri wagizwe minisitiri ushinzwe iby'ubutaka ari kuri kote ya Judice uriya minisitiri w'intebe. Hari n'abandi bavugwa muri guverinema nanone barimo bitwa Geyuren Nyembo uri hafi cyane nanuza na perezida Kisekedi akaba ari yarashyigizwe yari nanuza na yagizwe direte do kabine wa minisitiri w'intebe akaba anashinzwe na vice premier ministre birumvikana ushinzwe plan igenamigambi. Aba ni abaminisitiri basa nk'aho bari proche cyane na n'ibyo ni bice bibiri gusa. Hari abandi bajemo kugira ngo bungirize ihame ry'intuza rya politike yabo ryo kuringaniza gusaranganya imyanya sibyo bagendera mu Kigali nk'abo bafata babijiriye paruko abo mu burasirazuba bari ahangaha bagisaro bepfiriye muri za murenge abo bose nabajemo kugira ngo buzuze gahunda ko burasirazuba butibagiranye ariko mu by'ukuri gahunda yari iriho ni igaragara buri wese nuko ari ntuza ebyiri ni parti ebyiri zaje mu muri ntuza muri guverinema. Nicyo twavuga rero ntuza Jean Pierre Bemba yagomba gutakaza nk'uko Rutundura yatakaje ariko bati
kubera ko hari ibindi byari byatangiye kwigaragaza ko hari imitwe yatangiye kumushyigikira iri hariya kandi atangiye kugaragaza ko adakorana na Kisekedi aravuga ati aho kugira ngo tumushyire hanze byaba biri termapire byaba bibi kurushaho ibyiza tukatumuzane hano tumukure muri defense nitumurekera muri defense dushobora kuzagira ikibazo ya mitwe ikaduhagurukana azemo bamuha mu bintu byo kwirwa rwana n'ibitaka n'iki ngo arubaka imihanda arubaka amazu kandi muri Kongo sinzi uko azabishobora ni igihugu kinini kandi budget mu bikorwa remezo bari nto cyane bari nto cyane Jean Pierre Bemba rero yagendeye muri cya Kigali ariko ubundi ni duo y'abantu babiri Kisekedi nanuza na Suminwa Judith tukula Claude wowe wunze mu niba hari cyo wakunganira ubona ntuze Bemba yazize iki ndetse na Rutundura Bemba ministeri bashyizwemo ntabwo zifite imbaraga nk'izo bare barimo Bemba nibyo nari nakubyiye kare Bemba yazize kubera atashowe kumitiriza umutekano mu burasirazuba bwa Kongo ntabwo yashoboye kumetriza umutekano ntabwo yashoboye kumetriza cyane cyane M23 iyo muri Kongo bavuga umutekano ntugire ngo baba bitaye kuri mayimayi ntugire ngo baba bitaye kuri ADF-NALU ntugire ngo baba bitaye kuri imitwe yose FDLR n'ibiki oya baba bavuga M23 ntabwo yashoboye uko batekerezaga ko ashobora guhangana na M23 akayisubiza inyuma byarananiranye byarananiranye ntako atagize yaje igomisha uruzingaye mu gihe gito kuko uribuka ko Bemba yashizweho mu mwaka ushize mwaka ushize 2023 sibwo yashizweho icyo nicyo cya mbere ntabwo yashoboye kumetriza tere uko iri usibye ko no bashize we nawe ntabwo azametriza tere ntabwo ujya kumfatira ministre ukomoka Mbujimayi iwabo wa Kisekedi nguje kumugira ministre w'ingabo ajya guhangana n'ibibazo byo mu rasirazuba cyambere ntazitere ntazi reality y'ibyaho ashobora kuba ataravuke ariko akaba hazi yararwanye yarahagiye kuba wenda yararwanye cyangwa yarahagiye ni ariko ntabwo ametriza situation ko erega kugira ngo ushobore kwanza ushobore nimba umutwe w'inyeshyamba runaka bisaba kuba uzi reality mu byukuri icyo bari kurwanira nawe uri kucyumva nkuko nabo bacyumva icyo nicyo cyambere cyakabiri ese tere urayizi neza abarimo urabazi neza urabametriza neza urumva icyo nicyo kingenzi kugira ngo ushobore guhasha abantu rero simbona nawe agira cyakabiri Jean Pierre Bemba yazize Jean Pierre Bemba nubundi yaje muri guverinoma muri 2023 ataje kugira ngo akemure ikibazo cyo muri Kongo cyane cyane nubwo mushingano we byari birimo ariko iyi yari strategie politique ya Kisekedi yo kugira ngo yongere atsinde amatora uribuka iki kiganiro twigeze kugisesengura muri 2023 nimba atari we twari turi kumwe ariko ni hano kuri Rwanda News 24 bamaze kwinjizamo Kamere na Jean Pierre Bemba yari strategie politique yo kugira ngo Kisekedi yongere atsinde amatora kuko arabizi manda ya mbere ko atayitsinze yagombaga gutsinda ndetse agatsinda Kinshasa Kinshasa kabona amajwi menshi za Katanga kabona amajwi menshi za Bakongwa kabona amajwi menshi mu ibyo bice byahariye urumva rero abona uburyo bwo kugira ngo atsinde cyambere ni kuzana Jean Pierre Bemba mbu cyakabiri ashiramo Vital Kamerhe kuko yarazi ko Vital Kamerhe akomoka mu burasirazuba ehiko nibyo ngibyo rero yaje nubundi muri guverinoma mission principale yari yo kugira ngo Kisekedi yongere atsinde afashe Kisekedi gutsinda cyakabiri yari kugira ngo ahashinye shamba za M23 ariko aza kunanirwa ariko ananizwa na shebuja
yananijwe na shebuja kubera ko shebuja kwa kundi kujya kuzana Sadeke uyu munsi akumvikana n'abarundi ejo akumvikana na Sadeke amasezerano bagiranye ntashyire mu bikorwa akajya irya kugura imbunda uribuka saga twigeze kuvuga imbunda bigeze gutumiza none bamara kuzitumiza kisekedi nyina kaza kuzihagarika arije siko byagenze agahagarika amafaranga bagombaga kujya kwishyura izo mbunda urumva nubundi yakoraga adafite me libre adafite amaboko atisanzuye amaboko yaraziritse ku buryo nta kintu yashobora gukora nubundi yari yananijwe na shebuja ubwo tujye kuri dutundura lutundura nawe yaratsinzwe mu bantu batsinzwe ko ngo umwaka ushize mu bijyana na diplomasi yaratsinzwe cyane kandi ariho twabonye kisekedi akora ingendo nyinshi gukora ingendo nyinshi no kugira success ni ibintu bibiri bitandukanye ushobora gukora ingendo nyinshi ariko havuyemo iki ingendo nyinshi yakoze cyambere yazikoze ajya gutakambana hose ageze akarira ngo Rwanda rwaramuteye akamurura akarira akarira byarakoze byakoze iki kuko wumvise ko amahanga aza akavuga bati Rwanda mukure ingabo zanyu hariya mureke gufasha imvetro kare nicyo kintu bashakaga none se kuza bakabivuga yumva koko urwanda ruri nyuma ya imvetro none ufata intambara wowe ufata umwaka ushize n'uyu mwaka imvetro igiye ari fite ahantu hanini iyo kipye ni ryare subu ngubu ubu nibwo ifite ahantu hanini cyane umunsi kuwundi igiye ndifata utundi duce none se bakoze iki None se yagiye mu Bufaransa ijambo Emmanuel Macron yamubwiye wararyumvise. None uziko muri dine ba ministre bari bamuherekeje harimo Lutundula na Muyaya. Babashize hanze. Ntabwo bigeze binjira muri dine ambassadeur wa Congo mu Bufaransa nawe deor ntabwo yigeze kwinjira. Ni kamera ni recorder roro. Boss ni kamera ni recorder ni ibintu byose deuro urumva urumva uwo aba ari wenyine winjira iki kuri ka diplomasi zacu na uziuri amakuru avuga ko ambassadeur w'u Rwanda mu France yarinjiye na famille biologique iki niki kikwereka ko kuri niveau ya diplomasi bara failinze ku rwego rurejuru kubyumva Icyo nicyo cyame cyakabiri amasezerano y'amahoro antaki umudiplomate yari wa mbere yagombaga gushira imbaraga mu masezerano y'amahoro yasinywe yaba Nairobi yaba Rwanda agashirwa mu bikorwa ariko niyo muntu twagiyaga kumva ari kuvuga contraire y'ibintu basinye yazaga agatangariza abakongomani ibintu bitandukanye n'ibintu basinyiye i Rwanda n'ibintu basinye Nairobi akababwira le contraire Nzurumva atafelinze nihe Kongo yarafelinze yego yakoze ingendo nyinshi nturebe ngo mu kuza kwitabira ama muhango wo kurahira kwa Tshisekedi haje abantu benshi ibyo ntabwo nibyo ntabwo ari byo bigaragaza success ya diplomasi iyo abari success ya diplomasi uyu munsi wa none ikibazo cya mu 23 twari kuba tubona kitagihari cyarakemutse ko mu 23 n'ubundi no kuva na kera yamye isa nkaho inanirana inanirana ariko bwo kugaruka ariko twumvikane neza M23 kwitwa M23 nibwo irwanye imyaka ibiri barujuje imyaka ibiri bari kurwana ibuka ko muri 2012 baraje barwana igihe gitoya amahanga araguruka zaho pressure niki basubira inyuma icyo nicyo kikwereka ko diplomasi ya Kabila yarakoraga diplomasi ya Kabila yarakoraga umvisha ikiganiro nani yagiranye na mama Rwagasabo General Sultan Makenga wenyine yavuze 2012 ntabwo batsinzwe 13 we haje pressure babasaba gusubira inyuma basaza kugira basubira inyuma baragenda kube icyo kikwereka diplomasi uburyo yakoraga ntabwo nzi neza niba wahe tuvuga ngo ni diplomasi yakoze icyo gihe kuki utavuga ko ahubwo muri iyo myaka yose bamaze bari kwitegura kongera gutera ahubwo atari bo bakujije diplomasi yo kugira ngo uzavuga atazumva aha nimba barakwijije diplomasi nuko iya Kongo ya failings ni kuvuga nimba turi muri competition gye nkazamuka wo kamanuka uba wa failings gye nkamanuka
sibyo sibyo nibyo bo urakoze cyane ahubwo ikintu cyantunguye nuko Lambert Mende ataje muri guverinema je nari niteze Lambert Mende ko agaruka Lambert Mende umalanga yarasanzwe akora iki ubu ngubu ya nuko ari muri Union Sacre ariko yari umuvugizi wa guverinema ari na ministri w'itangazamakuru n'itumanaho muri guverinema ya Kabila nari nzi kwaza muri guverinema muri kijuko makuru yagendaga avuga ibiganiro n'ibiki numvaga ari buzemo icyantangaje nuko we atajemo no kapone yagarutse kuvuga ngo harimo ibice bibiri kuri guverinoma nshya yagiyeho ari byo yasaka ashaka gusa nkuyita kuri uyu ministri w'intebe mushya waje ariwe Judith ndetse na uruhande rwa Kisekedi Judith ubundi ari muntu ki kuburyo ushobora kuvuga ngo abandi bantu bose bari kubahara bari ku ruhande rwe ngo nabari ku ruhande rwa Kisekedi kutwanzure ko Kongo yose idahagarariwe aye na ari yahagarariwe bashyizemo nko buryo bwa gakingirizo nayi nayivuze ko ari agakingirizo nkabara abantu zabo mu burasirazuba barimo ba Gisaro na bajire paruko mu ntara ya burasirazuba ya kibuye burasirazuba bari ya juste bagiyemo kubera ko ari gahunda yo gusoza yo kugaragaza ko nta basigaye ariko mu byukuri ikigaragara cyo nuko yaba na ntuzabitangaje radio Kapi ya ni radio isikunda kugamira kuri leta niyo yashyize ukuri kagaragaza umubare munini cyane cyane muri abaministri bashya uko ari abakomoka muri kariya gace girango ugiye kuri bibisarabo yatari rutonde yakubuze bashyashya sibyo bari bose barakomoka muri zo family ebyiri ya ntuza ya Kisekedi ndetse ni ya ministre w'intebe mubashya ukuyemo uyu ntuza ministre w'ubucuruzi bwo hanze ujire paruko yukomoka muri kivu ya majyaruguru ariko urebye uyu wasimbe Peter Kazadi Pitakazadwa rushinzwe umutekano Shaban ni Shaban mwa Jacquemain Shaban ukareba uyu wa Simbe Jean Pierre B Kabongo mwandi ya Vita abangaba nabo muri kira gice cyo kwaba Kisekedi na uyu Teresa Kayikwamba na Didier Budimbu abakomoka kwa nuza kwa Tukula nimbari tukura uyu Judith uyu ministre we akomoka Constantin Mutamba wasimbuye Rose Mutamba uyu nawe ni uwo kwa ntuza ni uwo kwa kuyu ministre w'umugore yewe na ntuza na Yolanda Mandembo ni muri kara gace uyu rero uyu Judith uyu yahoze ewe ni umuntu wo muri leta kera numubone bushyashya ngo ugire ngo ni umuntu weje ubundi uyu ministre w'intebe ni umuntu wa kera muri leta no ya ntuza umubyeyi we yarategetse ku bwa Mobutu sibyo ategeka ku bwa ntuza ku bwa Kasavubu nimba ari sekuru ntabwo ari mushya rero ntabwo ari mushya ajya ngo turebe n'amateka ye ntabwo ajemo ari umuntu w'ingurukira batuye aho ngaho gutyo nuwaje n'ubundi asanzwe ari umunyepolitike w'umukongomani ese yabaye umunyepolitike yagiye avugwa cyane yaba na Wikipedia yamuvuzeho Wikipedia rero igaragaza aho yavukiye yabaye na ministre kuri guverinoma ya Sama Lukonde yiswe guverinoma de Sama Lukonde tu ashinzwe igenamigambi ministre wa plan kugeza aho rero yabaye ministre wa plan kugeza aho aviriyeho ku itariki ya mbere z'ukwa kane yagirwa ministre w'intebe ni ukuvuga ngo yaba se yaba we yaba nde ni abantu bari muri politiki ya Kongo
bamazemo igihe kireke uyu suminwa rero ikindi twamuvugaho nuko muri 2023 kudabora ko mukano bita muri Congo Centrale ne iserero namuvuze yabaye umuyobozi ahantu inshingano zikomeye cyane kindi nanone ni umuntu wa wize afite maîtrise muri economy yavanye muri IRB University de Bruxelles yabaye umukozi wa UN yabaye umukozi wa UNDP kiriya kigo gishinzwe iterambere cya Runi yashinzwe budget muri leta yabaye ministre wa budget n'inkari wa finance ntabwo ari umuntu mushyashya warujemo baturaguye mu nzira n'umuntu warusanzwe umenyereye asanzwe amenyerewe ise aramenyerewe sekuru aramenyerewe no kuvuga ngo rero na Kisekedi mu kumushyiraho hari icyo ashaka kugukurura ari nawe mpamvu ubona yamuhaye n'inshingano noneho akamuha gukora icyo yumva kimujemo icyo ashoboye no kuno mubara wa ministre ikindi cyagaragaye ni uko buriya iyi guverinoma yemewe ku nshuro ya gatatu yayitangaga Kisekedi akayitera ishoti akavuga ati abantu barimo simbumva simbashaka abazanyemo bakazadi abagaruye bati no agasubirayo akagenda akamwohereza indi gutyo yari inshuro ya gatatu ari ndo yikoze uyu nguyu ni premier ministre n'inshingano ze ni premier ministre nyine suminwa Judith Suminwa turuka mu mpinduka zabayemo Patrick Muyaya yagumye ku mwanya we hari intsinzi yatumye ahaguma Patrick Muyaya yarakangaranye afite ivuzi afite ivuzi kandi njye numva bamwe muvuga ko buriya ngo kongi idakunda kuvuga ngo ngabicece uzi uko avuga akanabeshya rimwe na rimwe impamvu nakubwiraga ngo natunguye ko mende atajemo ni ukubera iki kubera aravuga cyane aravuga Kabila ntiyavugaga ariko yirwaga avuga uyu ntuza aravuga kanatukana n'umushumba buriya noneho ikindi buriya Kisekedi yamukundiye nuko narengera yibasira ntuza kardinali buriya ni umuntu udakorwaho muri Congo niwe wabashije kuba ahubwo uburyo yasubiye muri ya geste nani yakoze aho mukinnyi wa Rayon Sports arya ninde ntuza Ruvumbu ministre nakagira agahita mwakirana na yombi rwose nakasubiramo akagira kwa kundi ara yarazi kwihakirwa babita ngo ni imizindaro yari umuzindaro wujuje ibyangombwa ari mu murongo mbega wajya ari mu murongo azi ibyo Kisekedi akeneye si uko ari umuhanga ahubwo ni uko azi ibyo Kisekedi akeneye ariko ni n'umuhanga kandi iyo uzi ibyo shobuja akeneye ubwo ni ko watsinze akazi biba byarangiye ponga yunguko muri rusange turacyari kuganira kuri guverinoma nshya ya muri Congo nyuma ishyizweho nyuma y'amezi ane gutyo perezida Felix Antoine Tshisekedi yongeye gutorerwa indi manda ya kabiri turacyari mu kiganiro uko biri iyi ni Rwanda News 24 mukore subscribe ndetse na comment kuri guverinoma nshya hari ibibazo bitatu igiye gusa nkaho ikoraho cyane by'umwihariko birimo uburasirazuba ni umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo ubushomeri mu rubyiruko ihungabana ry'ubukungu ubukene ndetse n'ubukene nyine bw'ibikorwa remezo izi ngingo tugiye kuziganiraho tumenye ese guverinoma icyuye igihe niki yakoze ese muri ibi bibazo bigaragajwe bizi imbere kurusha ibindi guverinoma nshya itangiye igihe cyayo cyo kuyobora tuyitegeho iki muri rusange kuri duhere mu burasirazuba bwa Congo ku mutekano waho niki twakwitega kigiye guhinduka ku mutekano wo mu burasirazuba bwa Congo ibyo ngibyo wavuze harimo umutekano muke
harimo ubushomeri aba mu rubyiruko mu rubyiruko ihungabana ry'ubukungu ihungabana ry'ubukungu bw'ibikorwa remezo ibukene bw'ibikorwa remezo oke ubwo mu bukene bw'ibikorwa remezo cyane cyane bazahangana n'ikibazo cy'amazi n'amashanyarazi n'imihanda cyane amashanyarazi cyane amashanyarazi n'imihanda amazi yo wenda bafite imvura nyinshi imvura nyinshi iki bagira ariko ikintu kitwa amashanyarazi n'imihanda zero bazangana nacyo cyane ariko reka tuvuge ku mutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo simbona ikinini iguverinoma ije gukora kuko guverinoma igendera ku murongo washizwe na president wa republika president wa republika uyu munsi Tshisekedi nimba tumva ko agomba kugirana ibiganiro na M23 simbona icyo iyi guverinoma ije gukora ashobora kuba afite undi muvuno umuvuno wo kurwana oke yabishyize imbere wo kurwana nawe ugukemura nta kibazo n'ubundi abafaransa baravuga kive la paix prépare la guerre nimba ari ku tegura intambara sinumva ko sinumva uyu mudyambu arya niwe bagize ministre w'ingabo uyu mudyambu nimba ari mudyambu cyane uyu muntu Mandia Vita cyane usibye uyu munsi wa mwumvise nge n'ubwa mbere na mwumvise harimo benshi cyane nta nani gusa icyo nzi yari umwe mu bakadre ba UDPS ya Felix Tshisekedi kandi yayinjiyemo kera igitangizwa na Etienne Tshisekedi se wa Tshisekedi ari no mu ba jene 13 ba mbere biyunze nayo ariko mu bijyanye n'igisirikare ntanu azwi mu bijyanye n'intambara ntanu azwi mu bijyanye na politike yindi n'ubundi ntabwo azwi usibye kuzagakora icyo bita exploit usibye kumwitegaho exploit ariko mu byukuri urebye nta kintu na kimwe ndi kubona akora nta kintu na kimwe ndi kubona akora kuko n'izi ministeri reka nze nkwereke harimo abaministre babiri b'ingabo uyu ni vice ministre akaba na ministre wa defense noneho hari kuzamo na ministre de defense mu ba ministre de legenda keka mu ba ministre de legereka turebe nawe izina rye turebe wenda niba we adashobora kuba yari uwa mwanya nawe se yari umwe nawe nabonye ari umwe ari bashyashya bose aya ni uriya wagiye mu mikino buriya iyo ucaho ukorera guverinoma wirebera muri ministre w'intebe ahubwo twareba ministre w'intebe ni muntu ki ni uwuhe imitekereze sa filozofiye nibyo defense ni Sami Auto nawe ni mushya ni Sami Auto ni ministre vice ministre ushinzwe ingabo Sami Auto ari kumwe na Kabongo ari kumwe na Kabongo Mandia Vita ni gi mbo mu byukuri aya mazina ni mashasha nta kintu niteze ko baza gukora nta kintu niteze ko aba bantu baza gukora mu bijyanye n'umutekano ministre w'ububanyi n'amahanga kuko iyo tuvuga n'intambara muzajye mufatana ministre w'ububanyi n'amahanga mu nawe ngirindeho bimukoraho turebe ninde ububanyi n'amahanga yamwita Thérèse Kayikwamba Thérèse simbuye Christophe Lutundula nawe ni mushya sinzi ikintu namuvuga turebe ministre wa interieur nawe ni mushya Jacqueline Shaban aya mazina yose nibasha muri politiki ya Congo usibye kuba wenda bari Kinshasa bari gufana
keretse bazanye bakaza bakakora icyo bita explore ibintu abantu batabatekerezagaho bagatungurana ariko mu byukuri nta kintu ndi kubona bakora ku mutekano wa Kongo nivuga umutekano wa Kongo mu majyepfo we banza wibagirwe mu mutwe wawe kuko niko Kongo itekereza banza wibagirwe mu mutwe wawe mayimayi FDLR nibiki bari ubanze ubibagirwe wumve ko batateza umutekano muki niko guverinoma ya Kinshasa itekereza umutekano muki utezwa na M23 niko bo babifata urumva rero sinumva hari kizakemuka hano na kizakemuka kuko nibazitere yewe ni impamvu za M23 kurwana usibye kuzisoma ntazo bazi ikindi kigoranye usibye amase kumvikana ibiganiro byo nyine byatuma amahoro agaruka ibindi biragorana kubera iki kubera aba basirikare ba M23 bari bari muri FARDC ya Kabila bamwe bagiyemo kuva 1997 abandi bagiye muri za 2008 igihe cya CNDP abandi bagiyemo nani bari bari mu guverinoma nanubu kugeza ubwo M23 itangira kurwana ejo bundi ku rutonde rw'abasirikare ba FRDC aba ba ofisiye ba M23 bari bakiri ku rutonde abantu bakoranye bakoranye na Kinshasa bazi truzose za Kinshasa bazi faiblesse ya Kinshasa bazi aho bakubita Kinshasa ikababara bose barabibazi ntabwo ujya kunzanira aya masura mashya uyu munsi uvuge ko iri bari bugire icyo bakora byarutwaga no gufata gisaro ukamugira ministre w'ingabo kabari ubayobora kubera ko we nibura bazi bavuga ururimi rumwe batangiranye intambara zo kuboza Kongo mu gihe cya Kabila bari bari kumwe ibintu byose barabikoranye baraziranye ururimi bararwumvikana wenda wenda aho wenda wa ministre bafite n'abajyanama babanaziranye abo bose birashoboka ko bagira icyo bakora da wenda tutegereze turebe ariko ku mutekano ibiganiro byonyine ibiganiro byonyine nao intambara birashoboka ko yakemura simbihakanye nko kuri 20% ariko nayo izangiza ibintu byinshi byinshi kandi sinkeka ko nka president watowe yahitamo iyo nani iyo nzira simbitekereza kubwange ndi president watowe sinahitamo iyo nzira yego ngahunga ibyo aho ni kumutekano ubushomeri mu rubyiruko ihungabana ry'ubukungu kuba bashyizeho ministri w'intebe mushya ufite n'inararibonye mu bukungu nk'uko twabibonye hari icyo biri buze guhindura ku bukungu bwa Kongo n'urushomeri mu rubyiruko kubera ko Kongo tutabiyizi nk'igihugu gikize ariko nanone gihora mu bibazo by'ubukene jutwari cyane bimufashe judith kugira ngo azagire icyo abafasha kandi bagere ku byo bageraho hari ibyo hari filosofi akwiriye kugabanya imusa asanganywe ku giti cye hari ibintu 9 bimuranga akwiriye kugabanya cyangwa guhindura icya mbere afite icyo bita positive masculinity sinzi nimba tubigenekereje mu Kinyarwanda twavuga ko byayindi ari ibyo kwihagararaho kuyumva ko ashoboye ko wenyine ashoboye afite ibitekerezo by'uko agomba gukorera ishyaka IDPS ryamuhaye inshingano ishyaka rya Perezida Felix Tshisekedi kushuko yakorera igihugu ikindi gitekerezo indi filosofiye afite icyo bita lobbying for Congo Central Congo Central kugira ngo abantu muri Congo Central abazamure abashyire mu gihugu bibone babone ishusho y'igihugu bibone mu nshingano z'igihugu bya biri nabwiraga ko wenda na mugenzi wanjye yari abivuze ko usanga iyi mitegekere y'iguverinoma ye iri mu duce tubiri gusa turi hari Congo Central ziri muri za Kasai za hehe ubindi bice bitibonamo cyane icyo ni iki kintu n'indi mu mpamvu ishobora kumutera ibibazo ikindi cya kane ni umuhanga nibyo muri ekonomi yakagombye kugira ibyo avugura muri ekonomi
ugende kuri iyi ntuza iyi ngingo yakagonye kugabanya ibibazo by'ubushomeri mu bijyanye n'ubukungu bw'igihugu n'umwana wavutse umukobwa wavutse ku mubyeyi w'umudiplomate ku gihe cya Mobutu Sese Seko wa Zaire isi yabaye ambasaderi muri Chad yitwaga Turuka icyo gihe aba umuganga w'ingabo w'igisirikare sibyo afasha umwana we kwiga ibijyanye n'ubukungu arabwiga koko arabunoza noneho abona maîtrise yihariye mu bijyanye na ekonomi y'amabanki n'umubankiye cyane ikifite ifaranga yamenya kugesha agaciro yamenya uko abashomeri babona akazi ubushomeri bwagabanuka yamenya uko yabyaza agaciro ari amabuye akomoka muri kiriya gihugu ariko ikibazo azakora wenyine iyo ni imbaraga nziza ni imbaraga nziza nta yindi kubivuga ariko ikintu kiri kumwica kuba activiste wantuza wa IDPS kurusha uko yakorera igihugu ibyo ngibyo birarangira iyo ugiye muri umwanya reka turabanza turebe kuko icyo cyagomba kubanza kumenya aramenya uwamuhaye akazi ninde ko ibyo akeneye ni iki oya ubundi iyo umuntu amaze kuba umuyobozi wakagombye kuyambura kasikete y'ishyaka kasikete y'igihugu nabikora uko nk'uko bivuga nabikora biraba ari byiza ariko ikintu gikomeye cyane ngo ni close kuri Kisekedi ni ukuvuga ngo ashobora gukorera mu kwa Kisekedi kumenya ibyo Kisekedi akeneye se byaba ari byiza nyine kugira ngo abajya mugira n'inama y'ibyagakwiye ikibazo cyaba ari kimwe abaye ntabwo yamugira inama ahubwo yaba ari indi yo bwana ntacyo nakosoraho ubwo ni ukuvuga ngo shobuja nimba yibeshye ntabwo yamugira inama ari kuri indi yo bwana ngira ngo ibyo ni bimwe ikindi nanone bavuga ko mu bintu African Report y'umusesengura ivuga ko ari byo ashobora kuzakorera azafasha United Nations kuba mu network wayo muri Congo bakundi bajya kwiba amabuye muri Congo azafasha inama ya perezida mu bijyanye n'intuza n'ubukungu ibyo yakora byaba byiza ariko izi karakteristike ze ibi bimuranga bye bitanogejwe neza kugira ngo iki kibazo kirimo cy'ubushomeri kuko Kongo ufite ikibazo cy'ubushomeri ntituyibona nk'igihugu gikennye kubera ko byibura iyo wabuze uretse kuba bahungabanywa n'ubukungu n'iki nako bahungabanywa n'intambara kiriya gihugu gishobora kubura amafaranga ariko kikabona ibyo kurya ku buryo ya krize abantu batari buyibone vuba aho ngaho burya krize igaragara iyo abantu babuze n'ibyo kurya ukabura amafaranga ukabura n'ibyo kurya ariko buriya ni igihugu Imana yihereye umugisha ni uko abanyacyo batazi kukimanaginga ifite amazahabu ifite umutungo kamere ikagira n'ibyo kurya bihagije ni cya gihugu ushobora kubaho udahinga kandi n'uburayi kandi ukarya ukarya ujya hirya mu bihugu ugasanga byarimeje ugasarura ukarya umeze neza ikindi hano ntutekereze ko Suminwa ari ikintu yakora atari politiki generale y'igihugu atari politiki y'igihugu ntabwo ari we ku giti cye kuko yego kuko Kongo ikibazo cy'ubukene ni ikibazo cy'ubuyobozi ni ikibazo cya gestion y'igihugu ni ikibazo cya gestion y'igihugu kandi perezida wa repubulika ni ugena uburyo igihugu kigiye kuyoborwa uburyo kigiye kubaho si ibyo minisitiri w'intebe ni umufasha gushyira mu bikorwa iyo politiki si ibyo Kongo irakize nk'uko Kapona yabivuze uzafate tableau periodique yawe ugiye muri Kongo ikintu cyose kiri kuri tableau periodique ushobora kuzagisangamo nimba ntakabije byinshi muzahele mashimike twabonaga bya bindi kera nasomaga sinamenye n'icyo bisobanuye no kubisoma ariko ubu ngubu nsigaye mbisoma neza kubera iki kubera ko muri Kongo bihari naje kumenya ko muri Kongo bihari Kongo irakize
irakize iyo ugiye mu mashyamba byonyine niyo aturuka izalibuyu niyo aturuka ibiti bitwemba ziva mu biti bitabawuba niyo agira ubutaka bwa ubwonyine kongo irakize ku rwego rwo hejuru ubutaka burera n'ubutaka burera ntabwo ubwinginga kuko kandi tubone no twinginga ubutaka reka bo ibyo ntibibaho ikibazo ni miyoborere kuko akazi nikakagombye no kubura nikakagombye kubura nimba ufite diamo kagira kolta ukagira oro ukagira nani ibyo bita kole ukagira iranium ukagira za lithium ukagira ibyo byose biracukurwa bicukurwa ara makampani acukura akenera abakozi sibyo hakagombye kuba muri Kongo ari inganda zikora amashenete n'amabiju ariko shwida muri Kongo bafite za ugiye mu bihingwa za kakao ikawa icyayi iki ubu bakagombye kuba bakora yo shokola ariko shwida urumva bafite ibintu byose bikenewe bakagombye kuba nta kibazo cy'ubushomeri bafite ariko intebe ibintu biri furniture ariko tubijya kubirangura ariko igisekeje ibintu bikorerwa mu nganda baraza bakabirangura mu bibihugu Uganda, Kenya, Tanzania wenda n'u Rwanda niki ntanganda ibyo ni kwereka politike y'igihugu awiri awiri wibuke ko ibi rya diama ryinshi kwise riboneka muri Kongo na iranium ya yakoze ntuza zira bombe za zarashe na Gasaki na Hiroshima zavuye muri Kongo muri Kongo cya kirombe cyabo ariko management y'ubutaka nicyo kiba urumva ni gestion y'igihugu gestion y'igihugu akazi kaboneka ku bwinshi bicayemo bakagira ariko ntabwo ari byo mu mwaka umwe imyaka 2-3 ibi birasaba gukora plan strategique y'igihe kirekire uburyo ibintu bizakorwa uburyo aba urubyiruko ruzagenda rubona akazi abakongomani isuko ari n'abasukani n'abahanga ni nabahanga ariko ikibazo ni gestion y'igihugu nibabona umuntu uzi kujera neza igihugu ntabwo twakagombye kuba tuvuga ikibazo cy'ubushomeri muri Kongo nitwa kagombye kuba tuvuga ikibazo cy'ibikorwa remezo imihanda muri Kongo kungiragije kubwira nk'uwo Japani cyangwa ubushinwa muze mutwubakire kaburimbo igihugu cyose tuzajya tubaye ibitaka bivuyaho mucukuye bakabyemera ubushinwa ngo bwari bufitanye nabo kontra bari bumvikanye nabo kubaka imihanda nimba atari byo simbizi bakazajya bitwarira itaka ariko ntiyaciye amezi abiri akavuga ah iri taka bazakarunda bagatwara si gusa ntarimo zahabu yacu bagahita bisubira Kongo uyu munsi Afrique decide ikura amashanyarazi muri Kongo muri barajinga ariko birasekeje hano za Sud Kivu na Nord Kivu nta muriro bagira Rusizi twese Rusizi si twebwe icyanira ariko iki guseta nta muriro bagira kandi Rusizi irari ya mbere bari kubakana Rusizi ya gatatu ariko nubundi biza uzasanga nta muriro bafite kubera iki suka ibintu bidahari barajinga yonyine yuzuye bayikoze neza ya alimenta Afrika yose umuriro Afrika yose ariko uyu munsi babura umuriro bafite baraje yinga icyo nicyo kikwereka ko ikibazo ari ubuyobozi nicyo kikwereka ko ikibazo ari ubuyobozi uyu munsi wa none turi kuvuga umutekano nibyo twatinze kuba ministre ariko ujye kureba ku basirikare mu basirikare ninde ufite morale ku rugamba ninde nta numwe kubera ko amafaranga yabo arasohoka agahera hejuru buri muntu akuramo aye akazagira ku muntu ugomba guhemba asigaye makeya nawe akayashyira mufuka affaire terminée kwisha ari nabyo bishobora kubatiza umuridi wo kujya muri ubwo bucukuzi mu buryo butemewe cyane rwose urumva ugasanga abasirikare babo ntibahimbwa biratangaje kubona abasirikare b'inyeshamba kuko M23 ubu ni inyeshamba babayeho neza bari discipline kurenza abasirikare ba guverinoma sirikare ba guverinoma bonyine basubiranamo hagati y'igisirikare n'igipolisi ibyo nihandi ujya kubishakira ni ku buyobozi ibyo byose bagiye bakabanza bagakemura ikibazo kiri mu buyobozi
na ibindi twabivuga umunsi ugashira undi ukaza umwaka y'imyaka ingahe rien du tout kongo ifite ibyambu kongo yakagombye gutunga afrika yose ariko uyu munsi wa none goma rubavu idahinze bukavu rusizi dahinze inzarira bica come on ibyo bintu birumvikana kuva ibukavu ujya uvira mbere yari ntari mu bubara bigabanyije ari ntara ya Sud Kivu na ntara ya Tanganyika wenda byo tubyumve uca mu Rwanda mbere yari ntari kuvibukavu kugivuira hano ugaca mu Rwanda imyanda yabo umara imisi nk'ibiri itatu mu nzira hano ubundi bagenda amasabi abiri abiri atatu igihugu se uri kubitera si question y'ubunini bw'igihugu kuva ibukavu jya uvira na masa atatu baba imeshi na tatu uya ahubwo ni imyanda yabo mibi nta kabule mbuziro kuko umwanda bacamo nubundi ni wabo bashobora kubaka board la Kivu bashobora kubaka kuvibuka vugigoma basigaye bacawe nani Rutsiro Karongi Rutsiro Rubavu come on urumva bo ngangu ko twanzura iyi guverinoma tuyitegeye ikikapane cyo twavuga nuko iyi guverinoma rimwe amaraso mashya buriya wenda tudupfe kwizera ko ari cyo bazakosora ariko nimba muri bo barimo umwuka cyangwa spirit yo gukunda igihugu nibatagiye mu nyungu zabo bwite batagiye mu nyungu zo gushakisha gushya uburyo bashyira igifu imbere guverinoma niba sude nishyira hamwe zagera kuri byinshi ikibazo bafite kugeza ubu ngubu batarakemura kuri gukemura ni ukuzana amahoro mu gihugu ni ukugabanya imitwe yitwara gisirikare iri muri kiriya gihugu ikagabanuka biba bitwa ngo bizawaza rendo zimayimayi utwo ducogocogo twose turi hariya dukwiriye kugabanuka tukavanwa mu gihugu nituma bakuvanwa mu gihugu nibwo igihugu kizagira amahoro nicyo kibura nta kindi rwose naho ubundi ibyo bifuza babigeraho ari izo zahabu bazibyaza umusaruro ari ayo mabuye ibyo biti erega igihugu kibwa na benshi FDL iragira gutya ikiba umuturage akagira gutya yakenye yaburaye akabashinze umutwe wa gisirikare akita generali koloneli agashyiraho ingabo none agafata ubutaka bwe asoresha uko yishakiye umusoro akabugenga akanasoresha umusoro akagombye kujya mu gihugu ntabwo umusoro ari umuntu ku giti cye barasora bagashyira umuntu ku giti cye rero ugazategereza igihe wa musoro washyizwe ku mufuka w'umuntu ku giti cye igihe uzibuka kubaka umuhanda byibura nako gace yafashe nimba koko yasoreje nakubake basi nakubake noneho abandi bazaze bongeraho basanga aho yageze none se nimba tubaka hayobora nimba soresha leta nigira ikivuga mu gihe cyose hakiri mwaka kavuyo mu gihe cyose leta itaragabanya ibijyanye n'akavuyo kagakorerwa mu gihugu n'ibikorerwa mu gihugu ntacyo nakwizeza abantu ko kizagerwaho icyakora leta niba sude igashyira hamwe igakorera hamwe ikarwanya ya mitwe ikarwanya abantu barota babaye abajenerali bugashya bafashe bikaze bya byeri bivide bitari mwinuza akahambiraho umugozi ubundi agashyira hagati y'umuhanda agafunga atana iwanjye agasoresha ibyo byose mu gihe bitararwanya bitarahagarikwa igihugu ntabwo kizatera imbere ariko mu gihe bizabyavanyweho igihugu ntawe uzakirusha gutera imbere nicyo navuga ku iterambere ry'intuza ukugara umutekano mu baturage kugara umutekano mu burasirazuba bwa Kongo guca imitwe yitwara gisirikare kugabanya za bariyeri ziriho mu gihugu kugabanya ibi byo gusoresha uko umuntu abishatse
musohoka ubwo ukwiye kubuha leta kandi ukagenwa n'itegeko ukagirwa n'uburyo usoreshwa nawe winjira ngirango nibyo navuga iyi guverinoma yuzuyemo amaraso mashya ndetse n'agenda y'igitsina gore 30% tuyitegeho iki muri imyaka muri manda y'imyaka ingahe kiseka tagiye kuyobora mu manda y'imyaka 5 iyi guverinoma ikirimo kiri positive nuko bamenya agaciro k'abagore nibura akabarimo 30% y'abagore ibyo ngibyo ni ikintu kiri positive ariko aracyari kare kumenya icyo wakwitega kuri guverinoma kuko ibintu muri Kongo ubu ngubu ntabwo ibintu birasobanuka neza ntabwo birasobanuka neza kuko imbaraga zabo zose bazishize mu burasirazuba bwa Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru cyane cyane kubijyanye n'ingabo kubijyanye na M23 ni imbaraga zabo ziri mu gihe iki kibazo kitarakemuka biragoye ikindi cya kabiri simbona impinduka kugira ngo impinduka ibe muri Kongo no gukora aba politisiye bose bashaje ukazana bashasha batigeze baba nani kisekede ntagashaje ku kigero cyo kuvuga ngo erega gusaza si nani no gusaza mu mutwe ashaje mu mutwe kuko politiki akina ntabwo ari politiki y'abantu bakiri batoya nta muntu ukiri muto y'ubu ngubu ukina politiki wagenda akazana ibintu by'amoko kureba muri guverinoma bafite za poste clé nibande nujya kureba neza uraza gusanga ari abantu bavuye za Mbujimayi na Kananga abayobora igisirikare nibo ahicyo gihe ntabwo uzavuga kuri gukora my friend oya nukubanza kuzana bayifite amaraso mashya babana batoya bacyu bumva ko twabaye umudugudu bumva ko atari bya bindi kera wumvaga igihugu cyose nimba uri umukongo no kumva ibihugu byose byitwa Kongo nimba uri umunyarwanda ukumva ibihugu byose byitwa Rwanda kera abana bari bazi ko abaperezida bose bitwa bamubutu babaga bavukiye muri Kongo cyangwa abakongomani kimwe n'ukuntu abavukiye mu Rwanda bari bazi ko abantu bose yari abyara Imana icyo gihe ari Kagame urumva ibyo icyo gihe cyo gutekereza gutya twarakirenze umwana aravuka mu mezi atandatu umwaka umwe aba atangiye kumenya ibintu byose kubera ikoranabuhanga cyane nuko nta kintu kinini gihe nitezemo muri guverinoma haracyari kare uzabimbaze nyuma y'umwaka murakoze cyane iyi ni Rwanda News 24 tubashishikariza gukora subscribe share ndetse na comment muri rusange kugira ngo mujye muhora mubona ibiganiro ndetse n'amakuru tugenda tubagezaho buri munsi twa turi kumwe na Claude ndetse na Kapone kuri kamera aho twa turi kuganira ku ngingo ya guverinoma nshya yo muri Congo yashyizweho kugira ngo turebere hamwe ibibategereje ndetse n'impinduka zabayemo impamvu yazo kandi byose twabibanye twagiye tubisesenguraho muri rusange turabashimiye cyane murakoze cyane Nabwe turabashimiye mukomeje kugenda mudukunda mukunda ibiganiro byacu naho ubutaha.